Nahisemo telefona nyine ndamubwira ntarebe uko abigenza amadosiye ayahindure ayatwandike. Gira vuba ahubwo. Byihuse, byihuse bitarenze iminsi ngaho bibe byanjye. Ngama kanyereyeho kugira ngo ajye muri asa. Ako yo aho tugenze rero. Kwisiga amavuta y'abagore nabyo siga y'ubuntu amavuta yose abantu bose barayisiga kuko se imyenda kwambara ko bari kuyibona hano harimo igitanisha Sorry, muri hangana na nubu ntabwo biraba biraboneka muzagaruka ikindi gihe muze tu tubafashe tubiba wenda sinzi niba atari wenda kwimba nzi niba nawa nivanze ariko hari nge mbona biri gutinda birakabije uyu n'umwana wa nyakugenda twari tuzanye nawe ariko ntacyo niba muduhaye umunsi twazagaruka ariko nimunagaruka muzaze mutwereka kikwemerera gukurikirana kitwereka ko ari umwana wa nyakwigendera kuko ibyo byo kubibona ntibigoye ikigoye ni n'urupapuro nibyo byangombwa biri aha ngaha tutabona ariko mba ubwaruko bimeze ntacyo twarenzaho buriya twazagaruka niba ahubwo waduha umunsi nyirizina tukazaza muzareba umunsi muza mubona ko mwabonye basaba ubwo ni ibyo saba Hello sister. Ah. Ya byondi byagarutse hakagaho ngo ukaje kureba bya byangombwa byo kwa nakagakobwa niba ari nabagerageje nabasabye n'ibigomba kubemeza ko ari ibyabo bugiye burakaye ariko nta ndabona nta n'icyo bazatwereka gifatika kigaragara wowe ntugire wasi saba bagiye abasohoye bagiye bavuye ko bazagaruka saba oke nawe ubu ukomeze urebe uko bigenda saba santi kwaraba arangije ntacyo bafite ba na kimwe buriya bashobora kwereka izindi nzego nibyo
كاري لوي كاري يي وا كيم نيت نو بيبانا سو وا سوتي منيو زيمان تي بوتشا تشام وين تي كوي نداتشا يس نداتشا مران نجي نداتشا نجي ناكاز كاو reba nyine ukuntu wasimbukira muri iryo dirishya ntago nashobora sibuka yawe ndagusaba bombo bombo winure kimu yaheze kimu do wigize umutiba koko kujya kwihagika aho ngaho ni ibiki koko mu kabyara iriya ntumbi ya mugi koko mu byukuri Ni biki murukira kumbara muri kurarama? Batkomiwe. Numijwe niki? Komiwe n'impamo y'Imana. Ariko ubuturage bwarabokabye neza neza. Ntago ari niko. Eh. Ubu inzu wayubaka bate? Iyi nzu. Burara rumfite boss w'umukire. Urumva? Nubwo afite umugore umusuzugura, ariko afite amafaranga. Uziko amahe ni pataro? Eh. Kuburyo afata inzu pepe akayigereka hindi. Umva wera ibyo se no kugerekeranya ibijumba n'inzu ziragerekerana zikagera ku 10. Wamubwiye agahita ajya kukore kandi uzakoresha rugabire sibyo akumire nubugari kinintu kibyo wamusoma tubabara uryo kwamwereka yari amaze imisaha atubara ibyo kwa mureke babwire muri abaturenze nizo zibakwiye tugere njye kwakwereka ngaho ugende ariko nyine genda ariko nkubwire kagasuzugura kawe ugafunge ntabwo nzongera nsange rwose wakazirike ku munwa kare wumvise nyine umukobwa uteye nk'umushuguzi mbara wo muse rugabire ziba ndahakugeze ariko kukeba gusa ubwo tureje kugenda dukate urundi nisugire ku muhanda we tuzamuka kimi kimi kirafuwa dore baragi kimu niba gusanga njye ntumubwire none se urabona uri na ntwa rwego ntabwo narwishoborera ngo umanukirewe ndigende rero ku isi bose barayina ngombe nihimure kuri Raina mukora akantu ako se mwagiye mugenda mureba ubaye iki yewe ubaye iki eguka ubaye iki urumva umerewe ute ushaka serika aramfashe ihangane wari usanzwe urwaye urumva ufite imbaraga se kumubona nta mbaraga ufite mu rugo ni hafi kumubona nta mbaraga ufite se mpakugeze ihangane Shut it, shut it, shut it. Shut it, shut it. Shut it, shut it.
Icyakabiri subira inyuma ukurikire bene wanyu. Hanisubira. Ariko ni njye wamukerereje. Ibazo si ugukerererwa. Urumva? Kandi urantura ni wawe, nanjye singushaka iwanjye. Numba ni wawe uzanyirukana. Nta soni. Gusa ariko numva agatazongera kugeza aya masaha. Ndavuze ubwo mumvira ha. Ntaranareba ntabwo nshaka kubabona. Ucumbikira abantu nibarangiza bakwibe. Ese bari ariko wakwihangana iwe nta kibazo ufite ndavuze ngo mumbwire mu rugo nta bisobanuro bindi nkeneye